twese kumva ko umuntu aryamana no bahuje igitsina mu Rwanda incuro nyinshi tugiye twumva ari sakirirego ari ibintu bitabaho uretse n'ibyo kandi twarya hakurya hangaha mu gihugu cya Museveni umukambwe waciye hirya no hino kandi akabica bigacika ku mugabane wa Afrika no mu Burayi we no kumva nkoranyabaga wevuga ko nabona uryamanye n'undi bahuje cyangwa basezeranye nuko batwika ubundi bose bagapfa bagashira cyangwa bakabashyira mu gozi bakamanika ariko ku isi y'ibihugu byemera ndetse ko uretse no bahuje igitsina abashaka kuryamana kandi ye bakanashakana bagahabwa umugisha na padiri cyangwa pasteur bakajya mu rusengero taga page Instagram TikTok ndetse na Facebook je ukore follow dukurikiye nuko yataye muzinga ibisanzwe wamenya byinshi utanuva amatwi ya umbishe bwa mbere kurashya kugira n'abandi bamenye byinshi bamenye nabo batamenye ubumenyi bwize be nandi wabukuretsa no gusa we gusa ujyana nanjye nibyo bihuguriro bifite abantu bahuje ibitsina benshi kandi uretse nibyo afite amategeko ya kwemera kubashyingira kandi n'igihe yatorewe byose ndaje kukubwire bihugu byinshi sinamenye imare wabyo gusa ni byinshi yewe ni byinshi byose ngiye kukubwira ibyo bihugu bifite rero amategeko yo gushyingiranwa n'uwo muhuje igitsina kandi n'igihe yashyiriweho ndaje mbihugure ko ntabyo waruzi babona mwe hano wakora ibintu byiza kandi by'ubwenge comment ubwire icyo ushaka kugira ngo tutumenye ibyo tukandiza mu makanya yo gusa vamwa ko 2021 ibihugu bitandukanye byiganje byo kumugana w'Uburayi Amerika byamaze kwemera abahuje igitsina ushyingiranwa mu mategeko aho buhorande bwa bimbura ibindi bihugu muri Afrika ariko ho nagihugura kibigera ku rutonde rwa World Statistics uretse igihugu kimwe gusa cya Afrika yepfo kuko tubiza ariko ku mugana wa Afrika ibihugu bya Afrika byose ibyinshi byanze ko ibintu byakorwa ko muri za guverinoma zabyo hagashyirwaho itegeko ry'uko bashyingira abahuje ibitsina niyo mubyiruka neza umukambwe Robert Mugabe ugasubizaga Black Obama bwavuga ko ibihugu bya Afrika bigomba kwemera abahuje ibitsina bakaryamana cyangwa bagashyingira mu mategeko yamubwiye ko uzaza mbere umugore nanjye ugeze amasane cyangwa ugere nanjye nkuhugi inyuma ubu umugore wanjye nyine ibyo byaraciye simba guhunyambaga birandikwa cyane murabyuka mwese rekera nkubwira ibihugu byose n'igihe byaturiye amategeko yuko bashyingiranwa igihugu cyabimbura ibindi bihugu byose ni igihugu cy'Ubuholandi cyabikoze mu mwaka 2021 iki cyatoye itegeko rivuga ko umuhuje igitsina n'undi na mugenzi we bagomba gushyingiranwa cyangwa bagashakana hagati yabo yewe na padiri akaba umugisha ni itegeko ryatoye muri icyo gihe ariko amadini amwe n'amwe yari atarabyemera igihugu cyakurikiye gukora ibyo bintu ni igihugu cy'Ububiligi igihugu kinavuga ko rero icyo gihugu cyo mu Burayi bwinshi bukabije ku mugabane w'Uburayi cyari mu bindi bihugu rero kiza kumwanya wa kabiri mu bihugu byagiye bishyiraho amategeko yuko abaryama nabo huje ibitsina bagomba gushakana mu mategeko yewe uretse n'ibyo padiri akabiha umugisha cyangwa pasiteri ariko ijya abapasiteri benshi barabyanze ariko nanone bwo kugize icyabo mu itegeko byamaze kwemezwa nta kiri kintu warenzaho imana ubwo nayo yabihaye umugisha nuko bayifataga tugeze mwaka 2015 rero haraciye imyaka ibiri gusa nta gihugu cyemeza ko hari uwaryama n'undi wabuje izina cyangwa bashyingiranwa hazi igihugu cya Canada Espagne nayo irakurikira hari muri 2015 nabo bagenda babigenza utyo bemeza itegeko ry'uko wowe na mugenzi wawe nimva mwakunanye rwose muharanye uko mubyumva yaba yewe mushaka no kubyarana nubwo bidashoboka mwakwegeranye ubundi mukagenda mubwira amategeko yuko yabasinyira ko uri umugore undi akaba umugabo ariko niwe wagera uko muhuje igitsina ibingibi nanone byarakomeje karenzeho umwaka umwe gusa muri 2026 Afurika y'epfo ibi muri bihugu byose bya Afurika kuba yashyiraho itegeko rivuga yuko nayo yemereye kuba bahuje ibitsina bahita baryamana cyangwa bakahita bajya mu mategeko bakabasinyira ko ari umugore n'umugabo ariko turabizi neza ko igihugu cya Afurika y'epfo abaturage benshi ugiye kureba umubare mwinshi rwose utaranabyita gushaka gusanga ari abazungu cyangwa ari urwera dore ko apartheid niko mbyibuka yari yariganje muri iki gihugu cya Afurika y'epfo igihugu cyakoronijwe mbere y'imyaka 300 yuko Afurika yose ubundi ibindi bihugu bya Afurika bikoloniswa dore ko ivuye mu gihugu cya Afurika y'epfo uca ku nyanja rwose n'ubwato gusa bwonyine murukajya ku mugabane w'i Burayi yatugiye mu mwaka 2009 haciye imyaka 3 nta gihugu na kimwe cyemera kabuje ibitsina bakwegerana cyangwa baba umwe ahaje igihugu cya Norvege hakurikiyeho Suwede hari mu mwaka ariko amezi atandukanye nibyo byahise bijya mu miryango y'ibihugu byemeye ko abuje ibitsina baryamana cyangwa bakanashyingiranwa imbere y'amategeko n'imbere y'Imana ariko ibintu ndi kwagura mwemere yuko kuva na kera byahozeho twigeze muri biriya murabyuka mwaka 2010 igihugu cya Argentine
iwabo wa Lionel Messi umukinnyi w'umupira ukomeye ku isi. Hakurya wa Iceland na Portugal iwabo w'abakinnyi bakomeye mbese aho ngo haraza Cristiano Ronaldo. Bahise baturutse ko gihuko gushyingenwa uje igitsina mugenzi wa byemeye rwose muri 2010 yitekurishyeho rishyiterwa mu mukono ndetse yewe perezida nawe araryemeza. Muri 2012 igihugu cya Denmark cyashyize iyo telefone y'ikinja mu muryango w'ibihugu byemeye ibyo byose. 2013 Brazil iwabo ngo w'amabandi yose bamwisi yewabo ngo warumugi bose nakubwira. Ubwongereza burakurikira hazaho ibirwa bya Wales, Ufaransa na New Zealand irigwe nayo ibigenzo cyo 2013 niyo habaye ibihugu byinshi yewe byemeye uyu mushinga cyangwa kuryamana nawe uje igitsina mugenzi wawe ariko ndetse karuka ino mategeko nawo bikagenda uko ariko bitavuze ko mbere yaho byakorwaga cyangwa ibihugu byabagamo abaryamana nawo ntibabuje kuryamana yewe n'ababana ntibabuze kubana ariko kuba mugenzi we mwabana cyangwa bikabyemeye n'amategeko ku buryo na leta ubwayo yaza ikabyemeza ko ari umugore wawe. Ibi ngibi byari bisanzwe biri ariko nanone byemezwa mu mwaka wa 2013 dore ko ari ibihugu byinshi byemeje ibi bikorwa cyangwa iri tegeko. Muri 2013 byari ibihugu byose bigera ku bihugu bitandatu: Brazil, Ubwongereza, Wales, Ubufaransa, New York ndetse na New Zealand irikwiye nayo ikazamo. 2014 igihugu cya Luxembourg, Scotland nayo yarabyemeje muri 2014. 2015 rero Finland, Irland, USA nayo irabyemeza. Benshi ubundi bavuga ko igihugu cya America, United States of America, aho simvuga America y'amajyepfo cyangwa Canada, kuko igihugu ari wabo uyu bikorwa bibi byose bera mu isi, aho ndavuga America nyine, USA, ariko cyemeje itegeko mwaka 2015. Urumva ko haraciye imyaka myinshi Afurika y'epfo yo muri Afurika imaze kwemeza iri tegeko. 2013 Colombia iwabo rwose w'umwana mugi benshi kokayine sinakubwira. Greenland nayo yahise bigenza ityo yemeza iyo tegeko hamwe na Colombia muri 2013. 2017 Australia birwa bya Malta ndetse n'Ubudage iwabo wa Hitler wakoze agatangaza mu isi naho bemeje iyo tegeko yuko uryamanye na mugenzi we bahuje igitsina ntacyo bitwaye kandi mu mategeko nabo bemera gusinya bagateraho kashe yuko ari umugore cyangwa undi akaba umugabo wundi biye bagahuza imitungo na byose bisabwa nk'uko umugore n'umugabo babigenza. Nibaza niba Hitler yabakiriho byari kugenda bityo cyangwa atari kwivugana buri umwe wese muri abangaba ibyo ntiwabimbaza gusa ndabitekereza nanyi bikabura igisubizo. 2019 rero Austria ndetse na Ecuador, Taiwan, Irland byose byemeje ko nawo muri bihugu habaho itegeko ry'uko abashyingiye bahuje ibitsina nabo byemewe kandi rwose n'ukundi umuntu uzagira umubwira ati yewe twicyanire umbere umugore cyangwa nanjye nkubere umugabo kuko nyine abarebana kana ko mushara abagore n'abagabo mujya muyibona ariko nabo ntiwambaza ngo bigenda bite iyo bageze handi biherera bakora nyine ibyo mvuze by'abashakanye ntago mbizi cyangwa iyo bakeneye urubyaro ngo gutera akabariro bigenda bite ibyo ngibyo wazayibaza ababikoze. 2020 Costa Rica yabigenze cyo 2021 rero ushiri nayo ibigenze cyo 2022 Ubusuwisi, Slovenia yewe na Cuba byemeje cyo tegeko. Twibuke neza ko Cuba ari wabo Fidel Castro nibaza niba Fidel Castro yabakiriho byari kugenda bitya utibagiye yuko na Ernesto Che Guevara icyamamare cyabaye ku isi ariko buri wese acaba kwibaza uko cyamamaye yaba babagaho bakiriho ukuntu bari bameze ntabwo nzi niba ibi bintu byari gushoboka hari gucu wambaye kuri aba ngaba bibakeneye kuko buri wese yaryama no bahuje igitsina cyangwa bakwisungana bagakora umuryango. 2023 Andorra yemeje iri tegeko yukorera abahuje ibitsina bajya baryama ndetse kandi yewe bakanabana umugore n'umugabo. Ibyo ni bihugu byemeje itegeko ry'uko abashyingiye bahuje ibitsina byajya bikunda kandi nabo bakabikora ku mugaragaro nk'umugore n'umugabo nyine. Ibihugu bya Afurika wabonye ko nta na kimwe cyajemo twajya hakurya muri Aziya ugasanga mu Taiwan yonyine ngira ngo kuko niyo gihugu cyemeje ko abaryamana bahuje ibitsina byakunda ariko nanone Taiwan impamvu ngo ishobora kuba yemeje itegeko ni ukubera yuko ikora n'ibihugu byo mu Burayi ndetse na za Amerika bafashwa n'iki gihugu ariko nanone Ubushinwa cyangwa Aziya yose wasanze ko nta gihugu na kimwe kirimo ngize na Vladimir Putin umugabo w'uburyo cy'uRusiya wongeye guterwa amarekure iki gihugu adore ko nawe yahabuye abaturage dore gusinakubwira wibeshya gufata uryamana mugeze muje igitsina cyaba rakasa mutwe aho bagufungira ntago mazi ntakubeshya rero reka twe tuyanga amaso ibizakurikira dore ubwo byo muri Afrika bizemera iri tegeko icyo nzi nuko gusa Museveni yabyanze wakubite ndayishimiye Burundi bikaba kasa mutwe mu Rwanda ho simbizi wazabaza bari ko kumbaga kanyambaga cyangwa abikora niba byemeye mu itegeko ariko ndabizi neza ko uko mfite amakuru nago byemewe
rero tuzareba uko bizakurikiraho mu minsi imbere niba Afurika nayo hari ibihugu bizengera byemera iri tegeko dore ko benshi babihakanye kandi na benshi bakabizira bari gusakomeza kuba natwe subscribe niba utari like share ndetse na comment nandi wakora amakuru yizewe kandi amakuru y'ingenzi yewe amakuru yandi wari ukeneye kumenya mu buzima uretse hano gusa kuri Kwa Times sharinga kugira n'abandi bamenye byinshi bamenye nabo batamenye ubumenyi bwize bo nyine nangaha gusa tega base Instagram TikTok ndetse na Facebook X ajya kuri follow mu ndungurikire unganirize umbazi ushaka ariko nanone niba ukora comment kwera comment yaba ari ingenzi tumenya byinshi wifuza tugufasha kubigusobanurira